Jambone akazi Fua cyane uri inkuru mana uri inkuru uri inkuru nago akumukuntu nishimye yego nkuri yamba ne akazi rero oh akuzi kugira ngo bakwita kamacho se ahubwo ibihumbi 400 nago akumukuntu nishimye ibihumbi 400 cyane 400 cyane Itera amapizi itera naho bahahira. Uzuryo bose nyirukanye nkimbwa. Reka. Naho namukoreraga. Yego. Kumbi aranyirukanye n'umugore wanjye ayisabona kazi. Cyane pe. Yari yarabitubwiye. Mani rabikoze. Ewe. Cheri. Ubu nagwa. Umva ngiza amahirwe mbonye akazi singiye uri burote buke. Umva. Kuntu yari yarameneye kurwara nk'inda ikintu cyose nkeneye nyimusaba nyimusaba ubu kugeza kano kanya ngiye kuzajya mbyikorera ngiye ubwanjye umva gasuzuguro yansuzugwe nubwo namwihoreraga yirirwa ngira umukozi yaranze ko nshaka umukozi ibintu byo akazi kose ko mu rugo ari ngiye ugakora umva ubu nanjye ngiye kumuhinduka yomerwe babirambiye nabirambiye nsanzajya mara nkurangiye ngiye kugeza cyane ako sheri reka nkubaze Ubaka kanyurandambiwe akakanya ko nge ntakurambiwe Nukure ndikumva nkurambiwe ko nge ntakurambiwe wewe Aho nge ndikumva nana kumita cyukambe imbere Nurwo gwego ibintu bigeze Ugeze ku gwego kumita cyangwa umuva imbere gye No suranyirukana mu rugo rwanjye wowe Umva ndikumva ushaka kumva imbere Uwo urwego ngezemo ndumva ntari muri levo yawe Sure cyane akakanya akakanya umva ahubwo mbareka bire ntakubona akakanyurampindutse nyine akakanya ubonye akazi ku reka nkubwire reka nkubwire cyane mwana ibintu nibishako ntabwo ari uruko kuko agombye kungenza oya yandumva nabishaka akanya maze hangaha eh yandumva nabishaka rwose hakuzi ko murengwa nabi ngira kurarana mu buriri bwo Shushu. Oui. Na soje wazo ukitegura ukagenda na bisoje. Eh nanyitse nka ndangije. Ya. Shari. Karibu karibu kumeza. Merci bra nanje tsangaho narindangije. Mm. Ariko sigadufita kasi kenshi. Nyumvikana. Ago abyumva. No kwihangana nyine. Sere kanza nyongera nge urya amazi n'ubuzima shari amazi n'ubuzima rwose kandi kare akazi dukora utamwe amazi nyongera uryoherwa neis hamba ture bufate hose kandi nta kibazo
ko nawe wanyitayeho none kandi umugabo mfite se nakwita kundi cyangwa arubizi ukazi tukunda kubibona na saa yine zigize Tajamu na kuimnyo rwose. Umor. Meste. Nazaneza. Banje kushaka umugati byamba tubona icyo kurya. Numvika. Arabona nyine twagize ibyagoye nakazi ufite. Ariko nundi muri dukemeye mbwa ugomba kujya ntuzana natwe dusaranganye. Kugira ngo ubuzima ugende neza. Sibyo? Kandi nawe ndabizi ko ubuticaye nzajya ujye uhora usura ama website ureba ahantu hari akazi kugira nawe ubashe kwa applying. Sibyo? Yego. Nawe ndahari igihe Imana izatwibuka tukabona amafaranga meza. Yego. Urabona ko turadumba 80 imembwa tuguramo ibyo kurya mo hano biraho bikaba biragiye. Yego. Numva nta rindi terambere twazabona. Ni ngombwa ko nawe ushaka akazi ariko mu gihe tutarakabona nyine jya wita mu byo mu rugo biraho. Sherere gaburiye cya mbere ni urukundo. Niyo waba uhembwa makeya ariko dukundana twabasha kuyasaranganya nk'uko bikwiye kuko hari n'abahembwa menshi ariko badashobora kuba yabanezeza ariko iyo abantu bakundanye muri duke bafite batubanamo neza hamwe no gusenga nibyo ubyumbwira ndabyumva n'amambu nashatse umugore nkwizeye icyambere nabanje kureba amacuwe nabo yego ibira ntabwo ari uziko ibyo narebaga yego se je ngo iki Muri nabanje kujya mwitegereza ngo ati uyu muntu nubwo ntakaza afite ariko ndabizi ko igihe kizageraho ibintu bikagenda neza nanjye kwihangana ndabishoboye aye warakoze kunyemera mfite akazi kaciriritse nubwo nagiye nzamurwa mu ntera gake gake ari gihe nzaturitse kajya kubona ukabona none ntanye nk'umushahara w'ibihumbi ijana sibyo icyo gihe rero none kujya ngo usohokana kujyana mu mujyi za Mateusi ukajya gushopinga urumva ahantu hose nkajya nkutembera na nyine ukagenda ubona ukuntu umwami agira neza ibyo birashoboka nanjye icyo nzajya nkora ni ukugusengera icyambere ariko ni ukwizera Imana nta kibazo bo Sherim ndabona rero amasaha agiye reka ngende nta kibazo buriya twakirirwa muri uru ugasanga ntirewe akazi k'abandi kandi si ngo si byiza sibyo hanyuma ubwo nawe uze gusigara amahoro reka rero nkwerekeze ngo wakwikura mu rugo Chiar ei, nu se, mamă, nu, nu, ui băieți, nu cumpără neza nici record. Așa și eu. Chiar ei, când am fost fungi. Mă nevoie de mari, băieți. Nu am bine sorge. Chiar ei, când goi răcize, ujemu cazi. Când o jira cazi cazi. Mersi, chiar ei. Mă pot Nani mugoroba bye. See you. Nah, bye. Yem.
abantu bo muri urugo ntago bari mura ako nubushomeri buzana ibibazo karibu stare madam Ego kumana. Fani, Karan. Muraho. Nadi. Akora yemeze. Yes, we. Ahanga hani nduhakubwiye. Yewe narapereje amakunda yamenya. Eh. Umeze ute? Meze neza. Yego ko nadi. Ni karibu. Asante. Fani, karibu rero. Nakoze cyane. Amakuru y'imisi. Amakuru ni meza. Yego. Igihe cyari kibaye kinini. Cyane. Nadi uraho. Ndaho ndashimira. Imisi. Amakuru ni meza. Ko twaburanye. Twaraburanye nyine mba nibereye hano mu rugo. Umeze ute? Ndaho. Ariko nyine nta kazi. Nta kazi. Ubona kintu uri gukora se? Nta kintu ndi gukora. Ndi mu rugo gusa. Ndi mu rugo. Imana ishimwe ko twangiye kubonana. Ariko umva numva noneho mu rugo handa. Nta kurambiye. Ariko disereka nkubwire. Nari nkuzane amakuru meza. Yego. Mbwira se. Nk'umuntu twabaye. Nk'inshuti yanjye. Igihe kinini. Iwacu ku kazi. Bari gutanga akazi. Oya urambeshye. Nuko. Oya se kandi. Pe. Mbwira se nshira muri make. Akazi karahari. Nicyo kintu cyatumye nza gushaka. Amake ushobora kuzahembwa. N'ibihumbi 100. Ko nasara. Nukuri. Oya se kandi. Pe. Ahari wava mu rugo nawe ukaba umugore nk'abandi. Urabeshye. Nukuri. Shandishimye. Nukuri shimye. Uzanjyana ryari se? Ryari se? N'ejo twagenda. Ngaho se sha. Nukuri. Wenda ndebe ko nava hano mu rugo umva. Mugabo aravunika umva birandenze. Binagoye kwirwa mu rugo no kwicara mu rugo udafite icyo ukora mba nkumva cyane. Yego. Iyo umugore yicaye mu rugo ntacyo akora umugabo ariwe yinjiza wenyine biba ikibazo. Sha nukuri nanjye nkeneye kumva. Uhora wicara umva umutima utari hamwe. Ejo tuzavugana. Nta kibazo. Nguhamagare kuri telefone, deni nkumbwira ahantu turi buhurire. Mite nkujyana kwa bosi. Ni ukuri sinarenze ko ntekereza aho bigeza. Ndagukunda burya tutari turi inshuti na bose. Ni ukuri. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Yego. Atashye rero. Yego. Ese ko ejo tuzabonana. Sha ni ukuri umva ntabwo ndi businzire. Inkoko niyo ngoma. Ni ukuri ku Imana. Ngaho ndagiye rero. Sawa reka ngo herekeze rero. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Yego. Amahirwe mbonye akazi si njyewe uri burote buke umva ukuntu yari yarameneye kurwara nk'inda ikintu cyose nkeneye nyimusaba nyimusaba ubu kugeza kano kanya ngiye kuzajya mbyikorera njyewe ubwanjye umva agasuzuguro yansuzuguye nubwo namwihoreraga yirirwa ngira umukozi yaranze ko nshaka umukozi ibintu byo akazi kose ko mu rugo ari njye ugakora umva ubu nanjye ngiye kumuhinduka yumirwe Seri, uvicari vamo? Karibu. Staff. Kwa watenza sa kufamu kazi? Mwachi. Seri, nini bibaza nye? Yajanza vete. Yajanza vete sa kumuna ni rukumere nabi. Sana, we nini bibaza nye? Ibihe se kandi. Machine. Yego. Cyana machine nsanga amadokima ye nagize yagutse. Kandi yari akenewe cyane. Bose rero nta kindi yaje aranunganya. Birangira nyinafashe umujinya byatare. Ahita nyirukana. Yewe, pore sana. Oya nyirukanye ubu nakazi dufite naje ntekereje uburyo turi buveho. Sheri humura nyine hano hari umumama uhavuye w'inshuti yanjye ambwiye yuko yamboneye akazi shua cyane uri inkuru mana uri inkuru uri inkuru ntabwo wakumukuntu nishimye yego nkukuri yamboneye akazi rero akuzi kugira ngo bakwirukane kamacyo se ahubwo ibihumbi 400
ntago wakumbukuro nishimye ibihumbi magana ane cyane magana ane cyane itera amapfizi itera naho bahahira uzi uburyo bwose nyirukanye nk'imbwa naho namukoreraga yeah, kumbi aranyirukanye n'umugore wanjye ahise abona akazi cyane pe yari yarabitubwiye mani yabikoze ubu ntago wakumva ukuntu nishimye nishimye bya bindi wowe utatekereza urumva sha nyine sheri ntago wabyumva ndishimye ku buryo bya bindi nyine wowe ntago ubwo utatekereza ndabyumva cyane birashimishije mbo urabizi nari nanjye stress reka njye kuruhuka sibyo kambe ngiye noneho mbe nduhutse ho gakeye kambe ngiye kuruhuka ahubwo se shari nicyo gikapu ndebemo mashine sigare dore ninjyewe noneho yikeneye mbe nyikoresha Ariko je ndi kubona connection yifite. Wa yifite? Eh, ndayifite. Wenda nanjye reka ndegereza wenda iri buze kuba kwiyongera. Ariko ubundi urumva umeze ute mu mutima. Shamva, ntago wabyumva. Mba numva ntabasha gukora. Mbese ntago uri kwikora. Umva ntago mba ndi kubyumva. Ubwo zi myaka nari nicaye. Ni myinshi cyane. Gusa sinzi ahantu nzakujyana. None Imana iragusubije. Cyane. Imana ishimwe. Hey, na unu shaka kuzaba nk'umukozi mwiza. Hano kuri nta kibazo ko ndi inyangamugayo se. Uzabeyo. Ntuzankoze isoni. Oya humura ntabwo nzagukoza isoni. Yego. Fani. Karabo. Eh, hano hantu rero ni sawa. Ariko mu mabuja aho nabonye akazi. No muriro ntabwo uramubona uzamubona. Tuzashobokana. Muzashobokana ari bityo. Yego. Nubwo akazi bishye ariko tu. Icyangombwa nuko nzamukorera akazi ke neza. Ntacyo twahe nubwo ari umuriro ariko ifaranga araritanga yego ntabwo nagira ngo mubaze nabonaga bitoroshye nibyera hano narimi ariko Fani nibagiwe kukubwira uzi ko umugabo wanjye burya wa munsi bahise bamwirukana ku kazi umva ni nk'Imana yabikoze ukimara kuhava ku mugoroba bahise yahise azambwira yuko bamwirukanye ubwo rero biragoye ariko iryo hone ndi kumva ntabwo ari ryamabuja birashoboka ko ari waje mwaramutse neza meze mutize meze neza Fani karamaze kugukoza neza kazi kiri akazi kari kugenda fresh yego ndagenda se meze neza meze neza urabona akazi urimo aragatumika fresh so nanjye rero nanjye kureba za dokima zo kuri Rwanda Revenue ndiye ngombwa waza kuzinyweza kuri mail yanjye byaba ari byiza se byose yego kandi ukomeze ukora akazi neza yego se byo yego cyambere nta kazi byakuzanye abakizi suzi intego se ndabizi ukomeze ukora akazi neza rero nanjye ndagiye nacukura za dokima zo kunyweza kuri mail yanjye turaza kuvuga nawe nta kibazo ndaza kubikora nimugoroba nsoje akazi sawa nawe sawa kandi ibyo ugerageza ugakora ushyizeho umutima yego sawa Shari wanjye ndabizi umunsi yagiye yambaye umukara ku mukara nanjye nase nkubitamo umukara bikaze ubundi mutungure asange nambaye umukara yewe
kone giseho kanakiranye zo ndeye ko musaba nkora odesa nigurire ka data ari tacho wow seri waje naje Nu, ubaka kanyurandambiwe akakanya ko nge ntakurambiwe nuko ndi kumva nkurambiwe ko nge ntakurambiwe we aho nge ndi kumva nanga kwitika ukambe imbere nurwo rwego ibintu bigeze ugeze ku rwego rwo kumita cyangwa umuvi imbere gye no siranyirukana mu rugo rwanjye wowe umva ndi kumva ushaka kumva imbere uwo urwego ngezemo numva ntari muri level yawe sure cyane akakanya akakanya urampindutse nyine akakanya ubonye akazi reka ngubwire cyane mwana ibintu nibishako ntabwo ari uruko guko agombye kungenza oya ndumva nabishaka akanya maza hangaha eh njye ndumva ntabishaka rwose akuziko murengwa nabe ngira kurarana mu buriri bwo uziko murengwa nabe ntabwo twakongera ubaka kanya uribagiwe cyane wirirwa hano umva umva konje nakwihanganiye wumvise umuruho nane nararushye njye ndikumva ntashaka kubana nawe uri seriye ndi seriye Nite cyane ayiguhaye. Ucyangwa ari kuri kunyinira filime? Ntabwo ndi kugukinira filime. Njye ndi kukubwira ndi tayari. Ndumva mbirimo neza. Kuko naje nabitekereje nane. Hanyuma se uranyirukana mu rugo rwanjye ho? Cyane. Nimba utanyene Yesu kugenda. Njye ntabwo ngenda ahubwo ngenda ahubwo gira akira nk'ikamubwira. Ngire basi reko maze ngire. Oya ntabwo ngenda. Urezi. Ako nukanzu wene nk'imbwa. Ibuka ko nabaye umugabo. Nta kibazo kwambwira. Ugira uko uzara buki uzabyicuza. Ngira ndakumva. Uzabyicuza. Ngira ndakumva. Umva nyine ngubwire. Ngira. Ibi bintu umporeye wowe. Uzabyicuza kandi ntuzigere unamumagara. Ntabwo nzigera mbyicuza. Sawa. Sawa. Reka ngire. Uva mu gihe.